Ugorokora avemo ariko. Ugorokora avemo. Mwafashe ariko mwafashe. Yakagombye. Turwane kabona kurengere. Ikibazo hano, uyu mugeni bamwangije, bamusarishije. Tugize ikibazo gikomeye cyane, bamusarishije. Abona ibibagora bishaka gutanga Dutuze mu myanya yacu, niko. Ayimpaye n'umuntu. Tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho kuko twe twavuye mu rugo turi bazima, have we wikundiye. Yagiye kare, yagiye kare. Ariko ubona ikibazo ufite mu mutwe wawe, narizo telefone urumva ndi kubona, sinzi ukuntu umeze tu. Wowe wakwambara mukagenda. Munyonzi. Ikibazo gikomeye cyane, tuvuye mu rugo ari muzima. Uramujyana he? Aramujyana, satani ni umugome. Ndebera, ni ikibazo. Ariko simuza ngo rero uyu muntu waso Mbese murajyana umuntu gusezerana ameze gutya? Mbese ubwo tubikoze bibaye bitetse. Ibi ntibisanzwe, uyu mugeni bamwangije. Sawa data mugo. Bamwangije, ntabwo ari byiza. Mbese kubona biragiye. Ngwino nkugire inama. Abatisha moto kagenda maze tuza Mama Moza, Mama Moza, Avemo ariko. Ugorokora avemo. Ntibamujyana mu nzu, ntibamusubiza mu rugo, ntibamusohora. Mumusohora. Ntabwo bisanzwe, bamwangije umugeni, bamwangije. Bamwangije, ni ikibazo. Ubwo ntibashatse. Tuza mu gatembo reka bamaze Ikibazo hano, uyu mugeni bamwangije, bamusarishije. Tugize ikibazo gikomeye cyane, bamusarishije, ni ikibazo gikomeye cyane, turababaye, ariko turahamagara Umuntu nshye wari kutagufata mugayo, ibyo byarangiye. Mfite umuntu ugaretse akagufata kiliziya, ku kiliziya mfite uwo muntu akagufashiriza. Ngo vuba ahantu ujya ngo ujya kureba y'umuntu. Abagore sibo bakoreye, abagore nibo bakorera imihanda. Zabona ibibagora bishaka gutanga murabe maso hatagira umwanzi ubashamusha. Uyu Twashoje isomo wabonye kubona Wajyanye gufata. Twishimye tunyeganyiza imitwe, tubinisha intugu, ubufatanye bafatanyije rwose, baragiye bagize batya rwose. Iyi foto ntabwo izagaruka ukundi. Murakoze cyane, mwongera no hirya, mwongera mufatanye, mwongera rwose, yaba ipande yibonekemo. Yego, amashyi, ariko mbega urugo rwiza we! Eyeyeye, ariko hari impano abana banyu babateguriye. Tugasaba rero uwitwa abashinzwe kuzigiza hafi izo mpano barihe bagenda, ndumva ari b'abakobwa na b'abasore, impano ziri hariya hakurya mukazigiza hafi. Si byose abasore b'agafuronje ntanyishaka akari agaseke seho gasigatiye naho byakubera. None se ngakoma amashyi rero, amina, murakoze cyane rero. Amuhereza ndabona ni ibitera imbaraga, kubitera imbaraga buhoro buhoro, agafoto kaba gakenewe na kameramani rwose. Uyu munsi ni uwanyu, muhumure, umunsi ni uwanyu, kandi no mu ndaro murajyamo nta kibazo. Ati hari ibitera imbaraga, hari ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Reba no ku byubaka umubiri muhereze rwose, uti rwose niba Imana yangeneye imyaka yose namaze. Amashyi yeme yeme. Ariko rero Maniza mbashoza muri ruhange. Cyangwa real crazy yo chill. Ukunda birenze ibyo wimagina. Mu mutima wanjye wumvishe narabuze. Ni wa mumama watubwiye wari wangije ubukuru agaragaza, uramugaragaje ni ukuri. Yiyanduje, yimennyeho ibiryo byose, ntiwareba, ariyanduje. Urakoze muganga, Imana iramugaragaje. Urakoze cyane, uramugaragaje rwose, ugize neza cyane cyane, ndagushimiye cyane. Yari yangije ubukwe bwacu, none uramugaragaje, urakoze cyane, ndagushimiye cyane, ndishimye cyane, ngize izindi mbaraga nyinshi cyane, ndishimye cyane, uramugaragaje. Urakoze cyane ko wangije ubukwe bwacu. Turamubonye, turamubonye cyane, yimennyeho ibiryo. Ariko turi kumwe na wa mugeni bari bangije. Dore nguyu aragaragaje, aragarutse, aragarutse, yari yirutse, yari yirutse, ariko none aragarutse. Twese dutuze abandi, twese dutuze, dutuze mu myanya yacu, niko. Ayimpaye n'umuntu. Tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho kuko twe twavuye mu rugo turi bazima. Have we wikunze, sibyo? Amafaranga ndayakwishyura. Urakoze cyane, wakoze cyane kuhaba, wakoze cyane, Imana iguha umugisha. Oya, ntawamukoraho, ntawamukoraho, ntawamukoraho. Ariko mumurindire umutekano nyabuneka, fisi, mumurindire umutekano, ntihagire ikimuhungabanya. Aragenda muri salo kwiyogoshesha ari muzima, kwisukisha, avayo aza hano mu rwambariro, niho yambariye, aza ari muzima. Arangije kwambara ajya mu modoka n'abageni n'abafedoneri na garisodoneri, baragenda. Bageze hano muri kaburimbo imbere, barenze Sanirezi gatoya, ahita amera nk'uvuye mu mubiri, ararwara, ibintu birananirana, haba ikibazo, bituma ndetse muri kunyumva, bituma tugera ku kiliziya twakererewe. Tugezeyo nta kuvuga, nta kureba, yapfuye, yameze nk'uwavuye mu mubiri. Cyakora Imana, muzi ko dufite Imana dusenga. Karumugabo avuga ati ntabwo ari bayari. Hari n'ijambo Karumugabo ndamwibukiraho, avuga ati Mana yacu nta ruyange. Haleluya. Mpagaze aha nshimira Imana ibyo yadukoreye kuva mu gitondo tukaba tugeze izi saha, abanzi bashaka kutwitambika, ariko Imana ikaba yabatsinze. None mpagaze aha nk'umubyeyi wamubyaye muri batisimu, nkaba namuboneye impano, akagura agashapure agomba kujya yambara igihe cyose abanzi bose bamuteye bagatsindwa. Murakoze. Urakoze, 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 urakoze.